Reka nanone bene data nongere kubasuhuza mwebwe mwese mutegeye amatwi ijambo ry'Imana kandi mwebwe mwese mwifuza kungurwa naryo amahoro n'imigisha ava ku Mana abane namwe. Aka kanya tugiye gukomeza ibyigisho byacu nkuko nari nababwiye ko tuzakora umugabane wa kabiri ku cyigisho cyavugaga ngo itegeko ryo guhunga ndetse n'amabwiriza arigenga. Reka rero dusubukure tutangire umugabane wa kabiri kandi ndasaba Imana cyane ngo murusheho kuba maso umuntu wese yabukurikira iki cyigisho ndetse n'uzagikurikira kugira ngo umwuka w'Imana arusheho kutwungura twumve icyo Imana itwifuzaho muri kano kanya. Rero tugiye gukomeza n'umugabane wa kabiri wa kino cyigisho, ariko n'ubundi mbere yuko tugira ikintu cyose dukora tujya dukunda kubanza kwiragiza Imana kubera yuko ni ku ijambo ryayo rivuga kugira ngo tubashe kubona ubufasha buturutse kuri yo. Reka twiragize Imana maze dubone dutangire icyisho cyacu. Kadusenge. Turagushimye Uwiteka Mana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tuje imbere yawe twifuza ubufasha kuri wowe, turakwinginze ngo ubane natwe ubwo tugiye ku cyigisho, intekerezo zacu zihuguke kandi zikorane na Mwuka wawe wera. Icyo tuvuga cyose tukivuge tugikomoye kuri wowe, kandi uwumva wese yumvishwe nawe uzumva iki cyigisho wese kizamugirira umumaro. Ngaho turakwiragije uhereye nonaha kugeza ubwo turi buze kugera ku musozo, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu niwe tubisabye, amen. Tugiye kureba umugabane wa kabiri wa kino cyigisho kivuga ngo itegeko ryo guhunga n'amabwiriza arigenga, ariko tugiye kureba umugabane wacyo wa kabiri. Ubwashize twarebye umugabane wa kino cyigisho wa mbere, kandi umugabane wa mbere twibanze ku itegeko ryo guhunga, uburyo Bibiliya irivugaho ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi. Twabonye yuko atari ubushake bw'Imana, yuko ubwoko bw'Imana bwitangaho igitambo Imana idakeneye, yuko ubwoko bw'Imana ubugeraho bwishyira mu maboko y'umwanzi kugeza ubwo n'amaraso yabwo ashobora kumeneka kandi ku mpamvu zitari zikenewe. Twabonye yuko igihe umudendezo w'umutima namubangamiwe, igihe ubwoko bw'Imana busumbirijwe ndetse aho hantu buri jambo ry'Imana rikaba rimeze nk'iryaciwe, iyo bibaye ngombwa ubwoko bw'Imana bushobora kuva aho hantu bukajya ahandi hantu hari umutekano. Ibyo ngibyo twabibonye twifashisha ingero za Bibiliya ndetse n'ingero z'umwuka w'ubuhanuzi. Aka kanya rero ndifuza yuko tuganira ku mategeko agenga ubuhungiro, amategeko agenga ikintu cyitwa guhunga, cyangwa se uburyo abantu bahunze bahunga umwanzi Satani bagomba kwitwara mu gihe bageze aho bahungiye. Kuko n'ubundi umwanzi Satani ntago abatuje, kuko n'ubundi umwanzi Satani abagomba kubakurikirana, kandi ubwo bagomba kuba maso cyane kugira ngo Satani atabaca iburyo cyangwa ibumoso maze ngo ahitane ubugingo bwabo. Ayo mategeko rero niyo tugiye kurebaho, kandi impamvu ndi kubabwira ko ibi bintu dukeneye kubyitondera nuko nzi neza yuko ibihe turimo ni ibihe bikomeye, tuzajya twisanga izi ntambwe twaziteye kubera yuko Imana ariyo yazivuze, kandi tukaba dusohoye mu bihe bikomeye cyane by'amateka y'iyi si. Ndifuza yuko twihuta cyane tugahurira mu gitabo cyo kubara kugira ngo dutangire turebe amwe muri ayo mategeko akomeye cyane mbone dukwiriye kwitaho. Iyo turebye mu gitabo cyo kubara mu gice cyaho cya 35 tubonamo guhera ku murongo wa 9 umutwe w'amagambo uvuga ngo imidugudu y'uburuhungiro. Mu gihe cy'Abisiraheli, Imana yari yarabwiye Mose ko akwiriye gushyiraho imidugudu y'ubuhungiro. Iyo midugudu y'ubuhungiro ari ibereho iki? Ni imidugudu yahungiragamo abantu iyo umuntu yicaga umuntu atabyitumye, maze umuhozi akaba aje amukurikiye kugira ngo ahitane ubugingo bwe. Uwo muntu hari hari amategeko avuga yuko agomba kwihuta cyane atareba inyuma, maze akajya mu mudugudu w'ubuhungiro akagumamo kugeza igihe Imana yabaga yaravuze gisoje, akazajya yabona gusohoka mu mudugudu w'ubuhungiro.
Iyo umuntu yabaga ageze mu mudugudu w'ubuhungiro, ntabwo umuhoza yari afite uburenganzira bwo kumugeraho ngo amwice. Byabaga ari ibidashoboka, ubwo yabaga ameze nk'umuntu utorotse urupfu, kandi hari amabwiriza yagengaga iyo mpunzi, hari amabwiriza iyo mpunzi yagombaga kwitaho. Iyo mpunzi ihunga umuhozi kandi igiye ku itegeko ry'Imana, igiye ku mabwiriza y'ijuru. Ijuru ryatanze, hari amabwiriza y'ijuru nayo yagombaga kwitaho. Niyo mpamvu natwe muri kino gihe gikomeye cyane, niba bigaragara neza ko tugeze mu gihe aho tuzisanga twateye intambwe, tukaba twava mu karere kamwe tukajya mu kandi, atari uko tubikoze mu byiyumviro byacu, ahubwo tubikoze kuko ari kuri gahunda y'Imana, kuko Imana rimwe na rimwe ibidusaba. Niyo mpamvu natwe tugomba kwita ku mategeko agenga ikintu cyitwa ubuhungiro, kandi nta handi hantu dushobora kwihura tutarebye mu ijambo ry'Imana. Mbese amategeko yagengaga iki kintu cyitwa ubuhungiro ni ayahe, kugira ngo natwe tugire ikintu tuyigiraho mu gihe nk'iki gishishana kandi giteye ubwoba? Reka duhere ku murongo wa 9 tugeze ku murongo wa 15 twumve icyo Uwiteka avuga. Baravuze ngo Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani, muzitoraniriza imidugudu y'ubuhungiro kugira ngo gatozi wishe umuntu atabyitumye ayihungiremo. 12 iyo midugudu ibabere ubuhungiro bwo guhunga umuhozi kugira ngo gatozi adahagaze imbere y'iteraniro gucirwa urubanza. Mu midugudu muzatanga 6 izababere y'ubuhungiro, muzatanga imidugudu 3 hakurya ya Yorodani, iyindi 3 muyitange mu gihugu cy'i Kanani ibe imidugudu y'ubuhungiro. Iyo midugudu ko ari 6 ibera Abisirayeli n'umunyamahanga n'umusuhuke bo muri bo iy'ubuhungiro kugira ngo gatozi wishe undi atabyitumye ayihungiremo. Imana yari yaragennye imidugudu y'ubuhungiro, ariko kandi ndagira ngo babwire yuko hari amabwiriza yigengaga. Reka dusome umurongo wa 26 igice cya 35 mu gitabo cyo kubara. Baravuze ngo ariko gatozi uwo nagira ubwo arenga urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro bwe yahungiyemo, uhorera amaraso y'uwapfuye agasanga ari inyuma y'urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro bwe akamuhora, ntazagibwaho urw'urubanza rw'inyama y'uwo. Umva, baravuze ngo ariko gatozi uwo nagira ubwo arenga urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro bwe yahungiyemo. Hari umudugudu w'ubuhungiro yabaga yagiyemo, hari umudugudu w'ubuhungiro Imana yabaga yarateganyije, nk'uko nababwiye yuko Imana yarateganyije yuko Ipera ariho ubwoko bw'Imana bwagombaga guhungira mu gihe i Yerusalemu hagombaga kubagoswe n'ingabo. Igihe abantu bose bageze Ipera, abari kugerageza gusohoka bose ntago byashoboraga kubagwa amahoro. Abagerageje gusohoka ntabwo ibyo bintu byabaguye amahoro, bose umuhozi yarabishe. Niko no mu gihe cy'Abisirayeli n'undi byari bimeze, imidugudu y'ubuhungiro Imana yari yarayishyizeho, maze umuntu yayugeramo iyo yageragezaga kurenga urugabano agasohora umutwe, uwo muntu umuhozi yashobora guhita ko amugirira nabi. Baranditse ngo uhorera amaraso y'uwapfuye agasanga ari inyuma y'urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro bwe akamuhora, ntazagibwaho n'urubanza rw'inyama y'uwo. 28 kuko uwo yari akwiriye kuguma mu mudugudu w'ubuhungiro bwe akageza aho umutambyi mukuru azapfira, maze umutambyi mukuru namara gupfa gatozi uwo azasubire mu isambu ya gakondo ye. Umurongo wa 29 ibyo babere itegeko ritegeka uko muca imanza mu bihe byanyu byose no mu buturo bwanyu bwose. Reka twihute tugere ku murongo wa 32 maze mwumve uburyo n'ubundi aya mabwiriza yari ameze. Baravuze ngo kandi ntimukemerere ikarabo ry'uwahungiye mu mudugudu w'ubuhungiro bwe ngo asubire gutura mu gihugu umutambyi atarapfa. Ndajya nkubwire yuko umuntu wabaga amaze kugera mu mudugudu w'ubuhungiro, hari amabwiriza yamugengaga, ntabwo yapfaga kwitwara uko abyumva kugeza igihe umutambyi mukuru azapfira. Icya mbere hano amabwiriza yagengaga umuntu ugeze mu mudugudu w'ubuhungiro, icya mbere ni uko atagombaga kongera gusubira inyuma ngo asohoke mu mudugudu w'ubuhungiro. Ikintu cya kabiri ni uko atashoboraga kurenga urugabano ngo asubire mu gihugu yavuyemo, cyangwa se ngo apfe gusubira kuri
gakondo yavuyemo. Icya gatatu nuko yabanzaga kubaza makuru neza niba umutambyi wayoboraga kuri icyo gihe yahungaga ari ukiyoboye, ntabwo yashoboraga gusubira kuri gakondo ye cyangwa se mu gihugu cye igihe cyose umutambyi mukuru wayoboraga ari ukiyoboye kuri icyo gihe. Ayo ni amakuru umuntu wese wahungaga ahungiye mu mudugudu w'ubuhungiro yagombaga kwitaho cyane. Nshuti bavandimwe, ndagiye mubwire ko igihe turimo nababwiye yuko ari igihe aya makuru dukeneye kuyitaho cyane, kubera yuko tugomba kugera mu bihe aho ubwoko bw'Imana bugomba kuzajya bwisanga, Imana ibuhamagarira kuva ahantu hamwe bwerekera ahandi, kandi ku mpamvu zo gukiza ubugingo bwabwo. Ariko se nibugera ahantu Imana ibwerekeje, ko bigaragara ko aya mabwiriza ari Imana yari yaratanze, kandi ko amabwiriza ahaye ubwoko bwayo n'ubundi byabaye ku Isirayeli kari akabarore, kuko ngo ibyahozo nibyo bizongera kubaho kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta kintu gishya munsi y'ijuru. None ko aya ari amabwiriza Imana yari yahaye ubwoko bwayo, kandi natwe dushobora kwigiraho ibintu bikomeye cyane. Mbese mu gihe nk'iki ngiki ni gute abantu bakwiriye kwitwara imbere y'Imana mu gihe Imana ibayoboye ikabakura ahantu hamwe ikabageza ahandi, ikabakura ahantu hamwe ikabageza ahandi barimo bahunga umwanzi, Imana riba ariyo ibayoboye? Mbese abantu bakwiriye kwitwara gute? Ijambo ry'Imana hano natubwiye ngo yagombaga gutegereza ko umutambyi mukuru apfa, maze akajya yabona guhindukira agasubira kuri gakondo ye cyangwa mu gihugu cye. Ndagira nkubwira ikintu gikomeye cyane. Ubundi ijambo ry'Imana ivuze ngo ni umutambyi mukuru, burya Imana igira abatambyi, ariko ndagira nkubwire ko burya na Satani nawe afite abatambyi, kandi ijambo ry'Imana rivuga yuko turi abatambyi. Turi abatambyi kubera iki? Kubera yuko turi mu cyimbo cya Kristo, turi intumwa mu cyimbo cya Kristo, duhuza abantu n'Imana. Ariko ndagira nkubwire ko n'iyi si nayo ifite abantu bahagarariye Satani bayikorera umurimo, n'abayoboke ba Satani n'abambarire ku karubanda biragaragara neza. Umurimo wabo icyo bashinzwe ni ukurehereza abantu kuri Satani. Ijambo ry'Imana Yesu kitya 13 ritwereka neza iby'inyamaswa yavuye mu nyanja, aho ngo ikiyoka cyahagurutse maze inyamaswa nayo igahita ko yicara ku ntebe, ikiyoka kikayihereza imbaraga n'ubutware n'intebe yacyo n'ubwami. Rero kandi iyo nyamaswa, ijambo ry'Imana mu kitya 17 kibyahishuwe rikatwereka yuko abami bo mu isi bose basambana n'iyo nyamaswa. Rero icyo kintu kiragaragaza neza yuko kuri iyi si hari abambari ba Satani, sisiteme y'isi, ubwami bw'isi ndetse n'ubupapa n'abantu bagarariye Satani bagomba kumukorera nk'uko abatambyi b'Imana bahuzaga Imana n'abantu, niko abo bantu nabo bagerageza guhuriza isi yose kuri Satani uburyo umwe cyangwa ubundi. Abami bo mu isi basambanaga na maraya. Rero nshuti muvandimwe, ndajya kubwire yuko dushingiye kuri ayo makuru yose, kandi tukaba tubona mu byashuke cya 13 yuko inyamaswa yavuye mu nyangiranya n'ubupapa abari mu isi bose bazayiramya, ndetse isi yose ikayitangarira, abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watanguhere kukuremwa ku isi. Kandi tukabona neza yuko isi yose izayikurikira yitangarira ati ninde uhanye n'iyi nyamaswa, kandi ninde ubasha kuyirwanya. Ibyo biratwereka neza yuko sisiteme y'iyi si irimo iraramya Satani, kandi sisiteme y'iyi si irimo irashaka gukurira abantu bose kuramya Satani. Satani afite abatambyi, sisiteme y'isi yubakiye ku rwego rw'uko imeze nk'aho iri kurwanira ishyaka Satani, maze igatangira guhata imanama y'ubwoko bw'Imana. Niyo mpamvu Imana igera ku rwego rw'uko imera nk'aho izagikura abantu bayo hamwe maze ikaberekeza ahandi. Ariko igihe Imana ikoze icyo kintu, ubwoko bw'Imana bukwiriye kumenya amabwiriza y'iki kintu ndi kubabwira cyitwa guhunga. Iyo nitegereje muri iyi minsi nkareba ukuntu Imana iri kugenda ikora ikintu nk'icyo,
Ariko muri iyi minsi iyo ndebye ibintu Imana iri gukora muri iki gihe nkareba ukuntu Imana iri gufata abantu iri kugenda ibahunza umwanzi ikamera nk'ibatungiye urutoki ikabarangira ati nimuve hano mujye hariya kubwa impamvu yo gukiza ubugingo bwabo ndetse no kubwa impamvu y'umurimo wayo ariko wakitegereza ukuntu abantu bongera kwikura muri uwo mwanya kandi ibyo bintu kabona umuntu abikoze bitireye musaba gufata igihe asenga akabikora bitireye mufata ibihe runaka byo kubana n'Imana ngamenye intambwe agiye gutera yariyo ibyo bintu biteye ubwoba cyane reka mabwire iyo umuntu wabagamaze kugera mudugudu w'ubuhungiro amategeko agenga ubuhungiro atayitagaho maze agahita ko yisohokera mudugudu w'ubuhungiro umuhozi yamugiriraga nabi kandi amaraso ye nta wundi muntu wayabazwaga mbese umuntu agiye gutera intambwe asubira inyuma mbese umuntu agiye gutera intambwe ava hantu Imana yamushyize muri iki gihe mbese abanza gufata ibihe agasenga mbese abanza kwita kuri aya mabwiriza mbese tuti muvandimwe waba ubanza kubaza amakuru neza yuko umutambyi mukuru yapfuye waba ubanza kubaza amakuru neza yuko sisiteme ikorera Satani sisiteme ihata umutima nama w'umuntu sisiteme ishaka gutandukanya umuntu n'Imana n'ubundi yatumye Imana igukura ahantu hamwe ikagushyira ahandi waba ubanza kubaza amakuru neza yuko iyo sisiteme yahindutse cyangwa icyo kintu upfa kugikora gusa ukagikora mu buryo gusa rwose udatekerejeho ugahita ko wisubira kuri gakondo yawe ugahita ko wumva ko wakwisubirira ku isambu yawe ugahita ko wumva ko wagera ukisubira mu gihugu cyawe ibyo bintu utabanje kubyitaho ijambo ry'Imana ravuze ngo umuntu wabaga amaze kugera mu dugudu ubuhungiro yabanzaga kwita kuri ibyo bintu akabanza akabariza amakuru yuko umutambyi mukuru yapfuye waraguyoboye icyo gihe ibyo bintu yabanzaga akabyitaho cyane igihe cyose umutambyi mukuru yabaga atarapfa umuntu uri mu mudugudu w'ubuhungiro yagombaga kwitonda cyane akitondera gusohoka muri uwo mudugudu w'ubuhungiro amakuru atayazi ariko muri iyi minsi kubera yuko nababwiye ikintu ngo cyitwa gahenge umwanzi ni umugome cyane kandi ni igikenya abameze nk'uri kujijisha abantu maze abantu bakagira ngo Satani hari impu abafitiye ubwo bagahita ko bagenda batera intambwe bihuta cyane batabanje kubaza Imana ku gikorwa bagiye gukora abantu benshi cyane mba mbona uburyo bagiye kuzatungurwa kubera kutita kuri aya mabwiriza nk'aya ngaya bakomeye cyane mwari muzi ko abantu batera intambwe batabanje kubaza niba umutambyi mukuru yarapfuye maze bagatera intambwe bakava ahantu Imana yari ibashyize bagahita ko bagenda bakishyira mu menyo y'umwanzi mwari muzi yuko umwanzi azakujijisha kugeza ubwo uzibwira ko umutambyi mukuru yapfuye kandi umutambyi mukuru akiyoboye waruzi yuko ingaruka zizakubaho nk'izabaga ku muntu wasohokaga mu mudugudu w'ubuhungiro kandi k'ibyo bintu ari we bizajya ku mutwe wawe utazayibaza Imana kuko Imana yakoze ibyayo maze ukamera nk'aho utari kumva ikikubwira iki kintu wari ukwiriye kucyitaho cyane nshuti muvandimwe ndifuza yuko ngira urundi rugero nkwereka n'ubundi rwo muri bibiliya rurushaho gukarifayinga ibintu rurushaho kubinonosora kubisobanura mu buryo bukwiriye nk'urugero iyo turebye ku bintu byabaye kuri Yesu Kristo reka twihute tujye muri Mateke cyawo cya kabiri turebe igihe Yesu Kristo yavukaga tubona yuko umuntu bita Herode umwami Herode yagiye inama yo kugira ngo amwice maze ashyiraho itegeko ry'uko abana bose batarengeje imyaka ibiri bagomba kwicwa igicyo gikorwa ramaze kukinoganya malaika w'Uwiteka yisekaza abwira Yosefu ko bakwiriye guhungisha umwana umurongo wa 13 cye cya kabiri cyo muri Matayo baravuze ngo bamaze kugenda malaika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati byuko ujyana umwana na nyina ahungire muri Egiputa agumeyo ugezaho nzakubwirira kuko Herode agenza umwana ngo amwi iyi Imana iyo umuntu ngo haguruka uhunge Imana ibifite n'uburyo izamwereka ibimenyetso by'uko igihe kigeze kugira ngo abe yava aho hantu Imana yamushyize igihe cyose Imana itaratanga ibimenyetso bifatika igihe cyose Imana itaragaragaza yuko ukwiriye kuva aho hantu gukura ikirenge aho hantu utabanje kubaza Imana biba birimo akaga gakomeye cyane kandi ibyo bintu babishobora kuzagukoraho baravuze ngo nawe ahera karabyuka ajyana umwana na nyina nijoro ajya muri Egiputa umurongo wa 15 uwiteho cyane
Agumayo ageza ubwo Herode amaze gutanga ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo nahamagaye umwana wanjye ngo ave muri Egiputa. Umva ngo yagumye muri Egiputa ntiyagaruka i Yudaya kugeza igihe umwami Herode yatangiye. Umwami wifuzaga ko Yesu Kristo apfa yabaririje amakuru neza amenya yuko uwo mwami yatanze maze ajya yasubira mu gihugu cye, ariko yari yagumye mu buhungiro ahantu Imana yari yamwerekeje. Aya magambo kugira ngo tuyumve neza, reka dusome mu gitabo cy'Ifuzwe Byose ku ipaji ya 44 maze twumve aya magambo mu buryo burambuye. Ni ku cyigisho kivuga ngo twabonye inyenyeri ye. Ni icyisho cya gatandatu. Baravuze ngo Yosefu wari ukiri muri Egiputa abwirwa na marayika w'Imana ngo asubire mu gihugu cya Isiraheli. Yibwira ko Yesu ari we uzazungura ingoma ya Dawidi. Yosefu yifuza ko urugo rwe rwaba i Betelehemu, ariko amenye ko Arikareusi ari utegeka i Buyuda mu cyimbo cya se, mu cyimbo cya Herode. Atinya ko imigambi se yari afitiye Kristo yasohozwa n'umuhungu we. Wari uzi yuko uretse no kumenya ko umutambyi mukuru yapfuye, ugomba kumenya n'uwamusimbuye, ukamenya niba amabwiriza n'ibitekerezo bye n'ubundi atari nk'ibya se. Wari uzi ko icyo kintu ugomba kucyitaho, igihugu wahunze uvamo Imana yagukuyemo ikagushyira ahantu ukwiriye kumenya amabwiriza niba umutambyi mukuru yarapfuye, kandi ukamenya n'uwamusimbuye niba ibitekerezo atari nk'iby'umutambyi mukuru n'ubundi yari afite. Yosefu ngo yabaririje niba Herode yarapfuye, kandi abaririza amakuru y'uwamusimbuye niba n'umuntu adafite amatwara nka yase, kugira ngo amenye niba yasubirayo. Bakomeje bavuga ngo mu bahungu ba Herode bose Arikareusi niwe bari bahuje imico. Byonyine kwima ingoma kwe kwaranzwe n'imyigaragambyo muri Yerusalemu no kwicwa urubozo kw'Abayuda bicwa n'ingabo z'Abaroma. Nanone Yosefu ayoborwa ahari umutekano, ntago ari ugupfa kugenda gusa. Uramenye utazapfa kugenda gusa, ukwiriye kubaza Imana ikakuyobora ahari umutekano. Niba wijyanye mu menyo ya Satani, ibyo ntuzayibaza Imana. Ayoborwa hari umutekano asubira i Nazareti aho yari asanzwe atuye, maze abariho Yesu amara hafi imyaka 30. Ikintu kiratangaje. Ariko ubu ngubu abantu urajya kubona ukabona umuntu Imana imushyize ahantu ukwezi kumwe ukabona ibyo bintu bimuteye iseseni, ukabona ibyo bintu biramurenze, ukabona kwihangana n'ukwezi kumwe amezi abiri ibyo bintu biramunaniye neza. Ariko ijambo ry'Imana yavuze ngo kubwo kwirinda gusubira mu menyo y'umwanzi, kubwo kwirinda gusubira ahantu habuzanijwe, kubwo kwirinda gusubira ahantu sisiteme ya Satani ikorera, byasabye Yesu Kristo kumara imyaka 33 ahantu atateganyaga kuba ari. Ariko muri iyi minsi ndajya mbabwira yuko n'ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri ujya kubona ukabona ko ibyo bintu bitangiye kubihira abantu, kandi ari Imana yabajyanye ahantu. Bakomeje bavuga ngo ibyavuzwe n'abahanuzi bisohore ngo azitwa Umunazareti. I Galileya hategekwaga na mwene Herode, ariko hari higanje abaturage b'abanyamahanga kurusha i Yudaya. Niyo mpamvu ntawari witaye ku byerekeye Abayuda, kandi kuvuga ibya Yesu byasaga no gusembura ishyari ry'abari mu butegetsi. Ndajya nkubwire yuko aha hantu Yosefu yemeye gusubira akemera kuhajyana Yesu Kristo bakahamara imyaka 30, baravuze ngo i Galileya hategekwaga na mwene Herode, ariko hari higanje abaturage b'abanyamahanga kurusha i Yudaya. Niyo mpamvu ntawari witaye ku byerekeye Abayuda. Nanone Yosefu ayoborwa ahari umutekano, asubira i Nazareti aho yari asanzwe atuye, maze abariho Yesu amara hafi imyaka 30, ngo ibyavuzwe n'abahanuzi bisohore ngo azitwa Umunazareti.
Igalileya hategekwaga na mwene Herode, ariko hari higanje abaturage b'abanyamahanga kurusha Iyudaya. Niyo mpamvu nta wari witaye kubyerekeye Abayuda, kandi kuvuga ibya Yesu byasaga no gusembura ishyari ry'abari mu butegetsi. Ndifuza yuko dutekereza kuri aya magambo mu buryo bwimbitse. Baravuze ngo niyo mpamvu nta wari witaye kubyerekeye Abayuda. Hari ikibazo ngira ngo nkubaze kandi ugitekerezeho neza cyane muri aka kanya. Mbese y'abantu bagiye gutera intambwe bava ahantu Imana yari ibashyize, bashaka gusubira ahantu Imana yari yabakuye, mbese babanza gutekereza ku bibazo nk'ibi ngibi bikomeye? Ngo barabanje ngo batekereza ku kibazo cy'umuntu wari uyoboye Ibuyuda, barebye niba Herode yarapfuye, ndetse bareba n'amatwara y'umwana we, kandi ikintu cyatumye berekeza Nazareti ntibajye Iyudaya nuko ngo Nazareti nta wari witaye kubyerekeye Abayuda. Cuti muvandimwe, mbese iki kintu waba ujye ugihereza agaciro? Oya, abantu batera intambwe bameze nk'abantu bigiriye ku isoko, bameze nk'abantu bigiriye ahantu rwose mu buryo batabanje gutekerezaho, bagatera intambwe bakongera bagasubira ahantu Imana yari ibakuye mu buryo bumeze nko kubahungisha. Batire batekereza kuri mwene aya makuru akomeye, batire batekereza niba hari abitaye ku byerekeye Abayuda. Umva, ndajya babwire yuko iki kintu ntago abantu bagitekerezaho. Mbese waba ubanza gutekereza kuri iki kintu gikomeye? Mbese waba ubanza gutekereza niba ahantu wongeye gutera intambwe usubira bitaye ku byerekeye Abayuda? Uretse no kubyitaho, usanga ahubwo icyo kintu abantu bakitayeho cyane, ndetse rimwe na rimwe ugasanga ibintu biri kugenda bikorwa mu buryo bw'uburyarya, ariko umuntu wita Umuyuda aba yitaweho cyane, ndetse ameze nk'umuntu uri gushakishwa. Ariko abantu ukabona bateye intambwe basubiye ku kibuga Imana yari ibaye nk'ibakuyeho, batabanje kugisha inama Imana, kandi ugasanga aho hantu bateye intambwe berekera ibyerekera Abayuda byitaweho cyane, sisiteme iracyashakisha umuntu bita Umuyuda kurenza ikindi kintu cyose. Nchuti bavandimwe, ndagira mbabwire yuko nkuko twabibonye yuko mu gihe cy'Abisiraheli hari hariho imidugudu y'ubuhungiro. Yesu Kristo niwe mudugudu w'ubuhungiro Imana yateganyirije abatuye mu isi, Imana yateganyirije abanyabyaha. Nkuko twabonye uburyo umuntu wakoraga icyaha atakitumye yagombaga guhita ahungira mu midugudu yari yarateganyijwe y'ubuhungiro kugira ngo umuhozi atamwica, niko Imana yaduteganyirije umudugudu tugomba guhungiramo, kandi uwo mudugudu ni Yesu Kristo. Nk'uko umuntu yakoraga icyaha atabyitumye, niko twisanze kuri iyi si, tuvuka dutandukanyijwe n'Imana, kandi Satani we muhozi abashaka guhorera ubugingo bwacu, abashaka guhitana ubugingo bwacu, abameze nk'umuntu uri kuduhiga kugira ngo aduhitane. Rero Imana yateganyirije abatuye isi umudugudu bagomba guhungiramo, abantu bagomba kwinjira muri Yesu Kristo, abantu bateganyirijwe ko bagomba gukirira muri Yesu Kristo. Kandi nk'uko umuntu iyo yagiraga mu mudugudu w'ubuhungiro yagombaga kugugumamo adakebakeba ntasohore n'umutwe, ntagerageze gushaka gusohoka, niko n'umuntu ugeze muri Yesu Kristo akwiriye kugumamo, kubera yuko igihe cyose umuntu avuye muri Kristo Yesu Satani amubona urwaho, Satani agomba guhita ko yigomba ubugingo bwe. Itegeko ryaravugaga ngo agomba kuguma mu mudugudu w'ubuhungiro kugeza igihe umutambyi mukuru azapfira. Ibyo bisobanuye uburyo abantu bose bakiriye Yesu Kristo mu mitima yabo, abantu bose binjiye muri Kristo Yesu, bari muri Kristo Yesu, bagomba kugumamo niba batifuza yuko ubugingo bwabo umwanzi abwigomba. Bagomba kugumamo, bakaguma muri Kristo, biga ijambo ry'Imana, bakaguma mu ijambo ry'Imana batavamo.
kandi ibyo bintu ntibabikora umunsi umwe, ibyo bintu ntibabikora ukwezi cyangwa umwaka, ndetse ahubwo ibyo bintu bakabikora mu gihe cy'imibereho yabo yose, kugeza igihe umutambyi mukuru azapfira. Nk'uko umuntu yagombaga gutekereza kuva mu mudugudu w'ubuhungiro umutambyi mukuru apfuye, ni nako natwe tutagomba kuva muri Kristo Yesu igihe cyose Kristo atarava ku ntebe y'imbabazi. Igihe cyose Kristo atarava ku ntebe y'imbabazi, buri muntu wese akwiriye kurwana intambara yuko aguma muri Kristo Yesu, yuko agomeza gutwikirwa n'ukenerwa kwa Kristo Yesu. Kubera yuko gupfa k'umutambyi mukuru kuri twebwe bivuze igihe Yesu Kristo agomba kuba arangije umurimo wo guhongerera abanyabyaha, igihe agomba kuba avuze ngo birarangiye. Ubwo umurimo w'umutambyi mukuru uzaba urangiye. Nk'uko mu gihe cy'Abisirayeli umutambyi mukuru yapfaga, umurimo we ukaba ushyizweho iherezo, icyo gihe akaba aribwo umuntu ashobora byibura gusohoka mu mudugudu w'ubuhungiro. Ni nako natwe igihe cyose Kristo atarava ku ntebe y'imbabazi tugomba kuba turi muri we, twomatanye nawe. Kubera yuko namara kuvuga ngo birarangiye, nibwo abantu bazaba basigaye ku isi ubwoko bw'Imana ubushobora kuzabaho budafite umuhuza ubuhagarariye imbere yabwo n'Imana. Icyo gihe imico y'Imana izaba yuzuriye mu bantu, icyo gihe abantu bazaba babasha gusenga Imana ibumve kandi basubize, bidasabye yuko hagati yabo hajyamo umuhuza hagati yabo n'Imana. Kubera yuko bazaba bafite imico y'Imana yuzuye, ugukiranuka kwa Kristo kwabatwikiraga, noneho uko gukiranuka kuzaba kwarabaye ukwabo, imico ya Kristo izaba yarabaye yabo. Bazaba babasha kureba Imana amaso ku maso, bazaba bari mu mwanya wo kuba noneho bajya imbere y'Imana hatari umuhuza. Ariko igihe cyose Yesu Kristo atarava ku ntebe y'imbabazi, maze abantu bakagerageza kuva muri Kristo Yesu, abantu bakomeze kuguma mu ijambo ry'Imana bagendera mu bushake bw'Imana, icyo gihe cyose umuntu ushobora gukebereza ku rundi ruhande, Satani aba amubonye urwaho kandi ubugingo bwe azabuhitana. Ibyo rero no mu buryo bw'ibigaragara niko bimeze. Nubwo bwose tugomba kuba muri Kristo Yesu, kuko ari we mudugudu w'ubuhungiro bwacu, aho dushobora kurindwa umuhoza ari we Satani, ariko no mu buryo bw'ibigaragara Imana ijya yemera yuko idukura ahantu runaka kuri iyi si, ikamera nk'aho idushyize ahandi hantu kugira ngo iturinde umwanzi, kugira ngo dukomeze dukorane nayo. Kandi ibyo bintu nababwiye yuko Imana yagiye ibikora, nk'uko yabikoze mu gihe cy'Yerusalemu ikababwira ati nimubona Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzahite ko muhungira ku misozi y'Ipereya. Abantu bitaye kuri uwo muburo bakijije ubugingo bwabo. Mbese mutekereza ko umuntu utaritaye kuri iryo tegeko byamugendekeye gute? Mbese mutekereza yuko mu gihe cy'Abisirayeli umuntu wageragezaga kurenga kuri ariya mabwiriza agasohoka mu mudugudu w'ubuhungiro uko abyumva, atabanje kugisha inama Imana, atabanje kumenya amakuru neza? Niba umutambyi mukuru yarapfuye, mutekereza ko uwo muntu byamugendekeraga gute? Umuhozi yaramufataga kandi amaraso y'uwo muntu ni ubwe yajyaga ku gahanga ke, kubera yuko atabaga yaritaye ku mategeko agenga ubuhungiro. Yagombaga kubanza kumenya niba umutambyi mukuru yarapfuye. Umva, abantu batera intambwe batabanje kumenya niba sisiteme ya Satani yaravuyeho, batabanje kumenya niba sisiteme bahiga yaravuyeho, batabanje kumenya ayo makuru neza mu buryo bwitondewe. Umva, umutambyi mukuru ashobora no kuba yarapfuye, ariko n'umwana w'ubwe ugomba gukurikirana ayo makuru, kuko mu ijambo ry'Imana twabonye yuko Yesu Kristo ngo igihe rero ahungiye mu Egiputa, nubwo Herode ngo yategereje ko Herode azapfa, ariko najya mbabwira ko ibyo bitari bihagije ngo bakurikiranye n'amakuru ngo kugira bamenye niba n'umwana wasimbuye Herode wa Herode nawe adafite amatwara nka ya se. Igihe bari bumvise yuko amatwara ahuye, bemeye kumara i Nazareti imyaka 30, ibyo bintu atari byo bateganyaga. Ariko icyo kintu gifite icyigisho gikomeye kuri twebwe abasoro n'imperuka y'ibihe, kubera ko dusohoye mu bihe bikomeye cyane, dukeneye kugisha inama ijambo ry'Imana kuri buri ntambwe yose. Inshuti bavandimwe, buriya abanyarwanda baravuze ngo agapfa kaburiwe n'impongo. Mwari muzi yuko ari igihe Imana ikora ikintu ikamera nk'ikuruye abantu ikabakura ku butaka runaka, maze abantu bakamera nk'abisubije kuri ubwo butaka batabanje kubaza Imana kandi batanazi n'impamvu Imana ikoze icyo kintu.
Mwarimu uzi yuko ushobora gutera intambwe Imana yari yabaye nkigukurura iyo ntambwe uteye usubira inyuma ukisanga rwose uguye mu gico cy'abambuzi kandi Imana yari yakoreze uruhare rwayo wowe ukamera nkaho uyinani. Ndabinginga cyane ngo intambwe yose turi gutera muri iyi minsi umuntu ye kwitera adafite ikintu yitayeho ahubwo abanza atekereze neza abazimana abanza asenge kuko ubu turi mu gihe cy'ishiraniro. Niba umuntu yarateye intambwe Imana ikamwemeza gutera intambwe akavana akajya handi ibyo bintu akabikora yumva ari Imana ibimubwiye atari ibitekerezo bye, ntago bikwiriye ko akwiriye kongera gufata ikindi cyemezo atabajije Imana. Kubera yuko ibi bintu dukeneye kubiganiraho kandi ibi bintu ndagira mbabwire ko abari ibintu biteye ubwoba cyane. Abantu wenda bashobora kutumva uburemere bw'iki kintu ariko burya igihe kiba kizerekana ibintu nababwiye ngo Imana hari igihe ireba kuko yo ireba ibintu biba biri imbere ikitegereza ikamera nk'aho yaruye abantu ariko abantu ntibamenye ikintu Imana ikoze abantu bakamera nk'abongiye kwijyana mu menyo y'umwanzi mu mikaka y'umwanzi. Ndajya mbabwire ko Imana ishobora no gukora ikintu imeze nk'aho ikijije abantu ibintu byinshi wenda binatandukanye n'ibyerekeye ingingo za gihanuzi wenda abantu bavuga bati by'isohora ry'iteko ry'icyumweru ibyo binakaba ari byo barangamira cyane bakabirebaho ariko ndajya nkubwire ko Imana ishobora no gukora ikintu irinze abantu n'ibindi bintu wenda bidasanzwe ikabona yuko bakwiriye gukura ikirenge ku butaka runaka abantu ikabakura ikabameze nk'ibaruye ariko abantu ibyo bintu ntibabimenye ibyo bimenyetso bikomeye cyane Imana ibahaye ntibabirabukwe bakamera nk'abantu bongiye kwijyana mu mikaka y'umwanzi kandi bakazabona ikintu Imana yari yakoze igihe cyamaze kurenga. Ndifuza yuko tubabanye amasengesho cyane muri iyi minsi kandi buri ntambwe yose umuntu akayitera abanje kubaza Imana kubera yuko uguhuzagurika kuri kugaragara muri iyi minsi abantu baramutse batagize ikintu bakosoye abantu benshi cyane ibintu byabakoraho iyi minsi ni iminsi itoroshye. Turimo turareba ku mabwiriza agenga ubuhungiro ku mabwiriza agenga itegeko ryo guhunga. Iyo turebye mu itangiriro cya 19 tubona amagambo Imana yigeze ibwira umuntu bita Loti igihe Sodomu yari igiye kurimbuka. Marayika w'Imana yageze ku mudugudu wa Sodomu maze areba gusayisha kwari guhari icyemezo gishyirwaho n'ijuru yuko Sodomu igomba kurimbuka ariko Imana iteganya uburyo bwiza bwo guhungisha Loti n'umuryango we maze ngo abamarayika bamwitegereje babona afite kuzarira kugeza ubwo bafashe ukuboko kwa Loti maze baramukurura abwirwa amagambo akomeye cyane ngo uhunga udapfa. Reka nsoma ayo magambo kugira ngo twumve ikintu Imana yakoreye umuntu bita Loti maze tugire ikintu tubyigiraho nk'amabwiriza agenga ikintu kitwa itegeko ryo guhunga. Baravuze ngo umurongo wa 19:19 bukeye mu gitondo babamarayika batera Loti umwete bati haguruka ujyane n'umugore wawe n'aba bakobwa bawe bombi bari hano kugira ngo utarimburirwa mu gihano cy'umudugudu. 16 maze azaririye abo bagabo bafata ukuboko kwe nk'uko umugore we n'abakobwa be bombi Uwiteka mubabariye baramusohora bamushyira inyuma y'uwo mudugudu bamaze kubakuramo umwe muri bo aravuga ati umva bamaze kubakuramo. Wari uzi ko Imana hari igihe ikora ikintu ikagukura ahantu nawe mu buryo utazi umva mu buryo utazi udashobora no gusobanura ukisangura ahandi hantu Imana ibikoze. Nababwiye ngo Imana iba yitegereza ibintu biba bigiye kuba Imana ibibireba neza. Niyo mpamvu iki gihe ari igihe cyo gusenga cyane kuri buri ntambwe yose abantu bari gutera kandi ndababwiza ukuri ibi bintu ushobora kuvuga ati ese ibi bintu uri kuvuga ni ibiki. Ukeneye gusenga kuri buri ntambwe yose uri gutera muri kino gihe abantu bari kwita ngo ni icy'agahenge. Ukeneye gusenga kuri buri ntambwe yose mu gihe nk'iki abantu bavuga ngo ni igihe cy'agahenge ugasengera intambwe yose uri gutera umwanzi atakuriganya. Aha ngo abamarayika bakuruye Loti bamusohora mu murwa bamukurubana akaboko. Hano baranditse ngo bamaze kubakuramo umwe muri baravuga ati uhunga udapfa ntureba inyuma kandi ntutinde utararangiza iki kibaya uhungira ku musozi utarimbuka.
ngo ntugire gute, ntureba inyuma utararangiza iki kibaye. Oya, abantu bafite ikintu cyitwa kuzarira, abantu bafite ikintu cyitwa kureba inyuma. Abantu nkuko nabibabwiye, iyi Imana yemeye ko ibihe igihe kimeze nk'agahenge cyiza cyangwa se agahe gasa n'akamahoro, nababwiye ko Imana iri kugerageza imitima y'abantu kugira ngo abantu hasuzumwe ku byemezo bafashe, niba barabifashe babyumva cyangwa niba baragendeye mu kintu cyitwa ikigare. Kandi buri muntu wese abahawe umwanya wo kugira ngo asubire iwe. Umva, ndajya nkubwire yuko gusubira iwawe ntibisobanuye no kubuteye intambwe n'ahantu uri ku gihugu cyose urimo. Ushobora gusubira iwawe ugasubira mu mubiri, kuko igihe cy'agahenge kiba kimeze nk'aho kikugaruriye ibihe wahozemo imbere y'amaso yawe, ukibwira ko ngo ibintu ngo byagarutse. Ariko reka nkubwire, umutima w'umuntu wese uri kugeragezwa, uri gushyirwa ku munzani, hakagaragara neza uruhande icyemezo cye cyari giherereyemo. Nono nta kwibeshya, baramubwiye ati ntureba inyuma. Ariko abantu benshi cyane n'igihe Imana ibahe ntibafashe ukuboko, bakomeza kuzarira. Ngo umugore wa Loti yagomeje kugenda azarira ibitekerezo bye ngo byari bikiri muri Sodomu, kubera ngo ubutunzi bwinshi. Wakwereka ukuntu abantu baba bagitekereza ku bintu by'ubutunzi igihe Imana ibahe ntibakuruye ukuboko, ibintu basize bagaguma kwitekerezaho kugeza ubwo ibyo bintu birimo akavuyo mu bitekerezo byabo, ntibashobore kumva ijwi ry'Imana, amatwi yabo akagenda kamera nk'ibi huri. Kugeza ubwo abantu batumva ijwi ry'Imana bakagomeza kuzarira, bakagomeza ibitekerezo byabo bigasigara inyuma. Benshi cyane ubu bameze nka Mukaroti, benshi cyane bagomba kuba nk'uko Mukaroti yabaye, bagahinduka inkingi y'umunyu bakagwa mu kibaya. Kandi Imana yari yatanze ubufasha. Mbese ni iki twakigira ku bantu mu gihe cy'i Yerusalemu? Iyo turebye muri Matayo cyaho cya 24 ku murongo wa 15, Yesu Kristo igihe yabwiraga ab'i Yerusalemu ikimenyetso cyo kurimbuka kwa Yerusalemu, yarababwiye ngo nimubona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Danieli. Mu gice cya 20 niho baravuga ngo ubwo muzabona i Yerusalemu hagoswe n'ingabo. Yesu Kristo yaravuze ngo umuntu uzaba uri hejuru y'inzu ye kuzamanuka, umuntu uzaba uri mu murwa azahiteka asohoka, umuntu uzaba uri mu murima ye kuzagaruka ngo atore ku mwenda we. Ngo abantu bagomba guhita ko basohoka, abantu bagomba guhita ko bumvira ijwi ry'Imana hatabayeho kuzarira, abantu batongeye gutekereza ku by'imibereho bamwe barimo. Ariko muri iyi minsi abantu bameze nk'abari gusubira kureba imyenda yabo, abantu bameze nk'abari gusubira nk'abari kumanuka bakajya mu nzu bakajya koroganiza ibintu byabo. Abantu ibintu barimo ni ibintu by'urucyaba, ni ibintu biteye ubwoba. Abantu ubona yuko intekerezo zabo zidahamye, ntago bameze nk'abantu biteguye kumva ijwi ry'umwerekeza aho ririmo riberekeza, ijwi ry'Imana aho ririmo riberekeza. Abantu bameze nk'abahanganye n'Imana, bameze nk'abari kwivumburira Imana, bameze nk'abari gutera imigeri ku mihunda. Inshuti bavandimwe, ku igihe turimo neza kitwereka yuko iyi si yacu iri kwegera, iri kugenda igera ku iherezo. Ku igihe turimo kitwereka neza yuko ibintu bitazagaruka mu murongo nk'uko byahoze. Ku igihe turimo neza ibimenyetso bitwereka neza yuko ubuzima bw'abantu bagomba gutangira kwakira ubuzima bworoheje. Kubera icyo ugomeje kwihambira ku buzima bukomeye, kandi iyi si yamaze kukwereka neza yuko itazabuguha. Kandi ibimenyetso bigaragaza neza yuko by'isohora ry'ubuhanuzi bigaragaza neza yuko dukwiriye gutangira gufata iby'isi nk'abantu bafashe amazi mu ntoki. Kubera iki ibintu by'isi bigomeje kuremera mu bitekerezo byawe, kandi ibimenyetso bikwereka yuko ibyo bintu bitazashoboka? Kubera iki utari gusaba Imana ngo ibi bintu bikumvishe amaso yawe aheze ubashe kubibona? Kubera iki ugiye kugweza kurwana ukikomeza ku bintu bigomba guhitana ubugingo bwawe? Nshuti muvandimwe, ndifuza yuko habaho gutekereza neza. Niyo mpamvu Imana irimo ituganiriza aya magambo. Ndifuza kubabwira irindi bwiriza rimwe abantu bakwiriye kwitaho, nyuma yuko tubonye yuko mu gihe Imana imaye nk'idufata ukuboko ikaduhungisha ko tugomba kugenda ariko intekerezo zacu zidafite kuzarira, zidafite gutindiganya, tutameze nk'abantu bari gutekereza ku bintu dusize, tutameze nk'abantu bari gutekereza ku mishinga twakoraga, ahubwo tugafata icyerekezo gishya Imana iduhaye, kandi imitima yacu korohera ibintu by'isi, tukamera nk'umuntu bita Pawulo yigeze uvuga ngo
ibyo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo, kuko nta kintu twazanye mu isi kandi nta kintu tuzayikuramo. Gukukunda impiya ari umuziriri byinshi, ngo benshi barazirarikiye barayoba bihandisha imibabaro myinshi. Iyo ni imiburo ibikomeye cyane. Nyuma yari mu bwiriza, ndifuza yuko tureba irindi bwiriza rya nyuma. Ibwiriza rya nyuma ni ikintu cyitwa kwizera Imana mu buryo bukomeye cyane. Iyo Imana ibaye nk'ayifashe ukuboko ikakura abantu ahantu runaka, ikabajyana ahantu ibahungishirije, ndege mubwire ko babasabwa kugira kwizera Imana ku buryo bagenda bumvira itegeko ry'Imana umurongo ku murongo. Kubera yuko iyo abantu bateye intambwe, umwanzi yongera ibitero, umwanzi arabagota akababudikisha nk'umwijima we akabihebesha, ubuzima bakabona wagira ngo bubarangiriyeho. Icyo gihe bisaba kwizera gukomeye cyane, bisaba kwizera kutajegajega, bisaba gufatira Imana ku ijambo ryayo kuri buri sezerano ryose Imana yavuze. Iyo hatabayeho icyo kintu, maze kubaho kw'abantu bakagushingira ku mbaraga zabo z'ibyo bakora ndetse n'imbaraga z'ibyo abandi babakorera, habaho guhusha intego. Abantu barahuzagurika bagakoza izina ry'Imana isoni aho bari mu buhungiro. Ubwoba burabataha bagahinda umushyitsi, umwanzi abatera ubwoba bagatetemekwa. Tuba dukeneye kwizera cyane. Reka mbabwire, hari umuntu umwe nifuza ko twigiraho iki kintu. Kubera ko ndi kubabwira ngo iyo tutagize kwizera, dukora ibyaha byinshi cyane mu buhungiro, birimo kubeshya, birimo kwirwanirira. Ariko iyo turetse Imana akaba ari iturwanira, tukagundira amasezerano yayo, Imana irigaragaza. Nigeze mbabwira ikintu mu byigisho byatambutse, uburyo Imana itazakora igitangaza gikomeye mu gihe tutagaragaje natwe kwizera kw'igitangaza. Muzagenzure muri Bibiliya, ahantu hose Imana yagiye ikora ikintu, bimwe tujya dusoma tukumva ibitekerezo byacu ntibita ko bibishyikira. Nijye abantu b'Imana babaga bagize kwizera kudasanzwe. Ngaho nimwibaze nk'umuntu bita Yosuwa uvuga ati izuba hagarara. Umva, iryo sengesha akarisenga ni isengesho ririmo kwizera gutumbagiye cyane. Nzi neza yuko abantu benshi cyane bashidikanya iby'Imana batanatinyuka gupfukama ngo iryo jambo banarikure mu kanwa, kuko ubwabo baba bumva yuko ikintu kigiye guhita ko gikurikira ari ikimwaro cy'amagambo basohoye mu kanwa kabo. Ariko umugaragu w'Imana Yosuwa yari afite kwizera gukomeye, kubera yuko nta kibazo yari afitanye n'Imana, yari azi ubushake bw'Imana neza kintu yari arimo, kandi nta cyaha cyari kiri mu mutima we. Arangije arasenga, kuko nta nkomyi yari hari, aravuga ngo zuba hagarara. Nituba mu bushake bw'Imana neza, tugendera ku murongo wose w'Imana neza, Imana izatwigaragariza mu buryo bw'igitangaza. Impamvu dufite ikintu kimeze nk'ubwoba no guhuzagurika nuko neza tutomatanye n'Imana mu buryo bukwiriye. Reka mbabwire ku muntu bita Dawidi, tugenda tujya ku musozo. Dawidi yigeze nawe kugera igihe cyo guhunga. Reka turebe mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku ipaje ya 558. Ni muri kino gitabo Dawidi nawe yigeze kugira ikibazo cyo guhunga. Ari guhunga umwanzi, Sawuli ari kugenza ubugingo bwe, kandi ibyo bintu igihe byabaga, Satani yagendereye Dawidi cyane, kugeza ubwo ibintu Imana yari yagiye ikorera Dawidi, Dawidi yabaye nk'aho abyibagiwe, maze atangira guhuzagurika kwizera kwe kurajegajega. Hari amagambo ari ku ipaji ya 558 baravuze ngo nta handi Dawidi yari azi yahungira uretse ku mugaragu w'Imana. Uwo mutambyi yatangajwe no kubona Dawidi aza yihuta kandi ari we wenyine. Mu maso ye hagaragaraga guhangayika n'umubabaro. Yamubajije ikimugenza, maze uwo musore ahitamo kubeshya kubw'intimba yari afite. Bwiriza rya mbere, uzirinde kubeshya. Uzirinde kubeshya no mu kantu gato. Niba kubaza ngo ugiye he, wowe iringira Imana. Izere Imana, irinde kubeshya, kuko Imana ntizababarira ikinyoma icyo ari cyo cyose. Twayibonye mu kisho cyo mu gihe kivuga ngo umuburo ku bakoresha uburyarya, bavuga kubyana n'iya na Safira. Imana ikeneye ko tuvugisha ukuri no mu tuntu duto. Dawidi mu kwizera kwe kwarahungabanye, maze ngo barabeshye,
bakomeje bavuga ngo yamubajije ikimugenza amazi uwo musore ahitamo kubesha kubw'intimba yari afite. Dawidi yabwiye uwo mutambyi ko afite ubutumwa bw'umwami butagomba kugira undi muntu ubumenya. Yahagaragarije ko kwizera Imana kwe kudashyitse kandi icyaha cye cyaje kwicisha uwo mutambyi mukuru. Iyo amubwiza ukuri, Ahimeleki yajyaga kumenya uburyo abigenza ngo amukirize ubugingo. Ikintu kiratangaje. Imana ishaka yuko abantu bayo baba abanyakuri nubwo baba bari mu kaga gakomeye. Turi muvandimwe, turi kwiga amabwiriza agenga ubuhungiro, agenga itegeko ryo guhunga. Ntabwo tuba tugomba kubeshya. Nababwiye ngo mu buhungiro umwanzi yigomba ubugingo bw'ubwoko bw'Imana, akabudikisha umwijima kugeza ubwo abafite kwizera guke babona agira ngo ubuzima burahagaze, maze ibyaha bitandukanye bikagenda byunyikanya, hakazamo kubeshya, hakazamo gutekinika. Oya, Imana ikeneye yuko umuco wawe ugaragarira abantu bose, kugira ngo nibamara kubona imirimo yawe myiza bahimbaze Imana yo mu ijuru, bamenye ko mu ijuru hari Imana, bamenye ko mu isi hari abantu bagarariye Imana badashobora kubeshya no mu kantu gato. Ubugingo bwacu dukeneye kubushyira mu maboko y'Imana. Imana nibadukuruye akaboko ikadukura hano mu menyo y'umwanzi ikatugeza ahandi, kandi Imana niba yiteguye kuturindira ubugingo mu buryo bwose budasanzwe. Kwizera kwacu gukeneye kwiyongera cyane. Imana ishaka yuko abantu bayo babonye kuri nubwo baba bari mu kaga gakomeye. Dawidi yasabye umutambyi amaroba 5 y'umutsima, nta kindi cyari giharu uretse imigati yera uwo muntu w'Imana yari afite. Ariko Dawidi yabashe kwibonera ibyo kurya yitwarira imitsima yo kumumara inzara. Harandi magambo nifuza gusoma baravuze ngo ikosa rya mbere Dawidi yakoze ryabaye kutiringira Imana inobu, irya kabiri nuko yabeshye Akishi. Mwari muzi yuko Dawidi yahungiye no mu Bafilisitiya. Dawidi yakoze ibyaha byinshi cyane mu buhungi. Umva, mu buhungi abantu batitonze bakora ibyaha byinshi cyane. Igihe cyarageze aragenda arabeshya, arangije ngo arisarisha yitaho ibintu by'inkonda. Mwari muzi ko abantu hari igihe bakora icyaha kimeze nko kwisarisha. Kwisarisha se ni igihe cyose umuntu akora ikintu neza na ubwe azi ko gitandukanye n'ukuri, ibintu abari gukora bimeze nk'iby'ubusazi, kugeza ubwo umuntu avuga ati iki kintu ndabona rwose ari ukuri, kandi nawe asanzwe azi neza yuko icyo kintu ari ikinyoma. Umva, ibyo bimeze nko kwisarisha. Dawidi ngo yarisarishe, mu yandi magambo ni ugufata ubwenge ukuntu watekerezaga ibintu mu buryo bwiza ugahita kumera nk'ubicuritse, kandi ibyo bintu nawe uzi uko bicuramye. Dawidi yari yaragaragaje imico myiza, kandi iyo mico y'imbonera yari yaratumye rubanda bamukunda. Ariko igihe igikiragizo cyamugeragaho, ukwizera kwe kwarahungabanye maze intege nke ziragaragara. Intege nke z'abantu zigomba kugaragara, kandi Imana niki ishaka kugira ngo abantu barusheho kuyisaba imbaraga bamenye intege nke zabo. Igihe yari mu kaga gakomeye, Dawidi yari yarubuye amaso ashaka Imana afite kwizera kutajegajega, kandi yari yaratsinze igihanda cy'umufilisitiya. Yizeraga Imana kandi yagiye mu izina ryayo. Ariko ubwo yahigaga kandi agatotezwa, gukuka umutima n'ishavu byendaga gutwikira mu maso he, ntabone se wo mu ijuru. Nyamara ibyo byabaye byari ibyo kwigisha Dawidi ubwenge, kuko byamuteye kubona intege nke ze, ndetse n'uko akeneye guhora yishingikiriza ku Mana. Mbega uburyo imbaraga y'Umwuka w'Imana ari nziza igihe ije ku bantu bacitse intege kandi bihebye, igatera ubutwari abatentebutse mu mutima, igaha imbaraga abanyantege nke, kandi igaha ubutwari ndetse igafasha abagaragu b'Uwiteka bageragezwa. Mbega Imana dufite! Imana igirira neza abayobagurika, kandi ikagaragariza kwihangana n'ineza mu bihe by'akaga, ndetse n'igihe umubabaro mwinshi watwugarije. Bavandimwe, ndege mbabwire ko iki kintu dukeneye kukigiraho ibintu bikomeye cyane. Dawidi ngo yagize gucika intege kugeza ubwo ibintu Imana yari yagiye imukorera, yari yaranesheje igihanda cy'umufilisitiya Goliyati. Umva, birashoboka ko abantu baba barakoze ibintu bikomeye cyane, barahagarariye Imana, ariko mu gihe nk'iki ngiki kugeragezwa kwabo, igihe bageze mu buhungiro, umva, bakageragezwa, umwijima ukababudikaho, bakabona wagira ngo ubuzima bwabo burarangiye, bagacika intege ibintu Imana yagiye ibakorera, intambara barwaniye bagatsinda,
zikamera nk'izihanaguritse mu bitekerezo byabo, bagatangira kubeshya, bagatangira kugenda nk'uko abapagani bagenda. Umva, Dawidi yaguye mu makosa menshi cyane. Mwari muzi ko Dawidi yanarwaniye mu ruhande rw'abanzi babo, akagerageza kwigira n'ubundi nawe nk'umunyamahanga nk'umupagani. Mwari muzi ko abantu iyo bageze mu buhungiro hari igihe bisanisha n'imico y'abanyamahanga, bakavuga bati niko ibi bintu bikorwa hano, niko ibi bintu bimeze. Ariko uretse uko ibintu bikorwa ahuri, ibintu Imana ibibonite. Mbese abanyamahanga bazamenya ukuri bate ko ibyo bintu bakoranye nari iby'ubupagani? Ni wowe Imana ibigejeje kuri uwo murongo kugira ngo ubamurikire umucyo. Ntabwo umuntu akwiriye kugenda nk'uko abantu babikora, akwiriye kugenda nk'uko Imana ibishaka. Niyo mpamvu nshuti bavandimwe, mu gihe Imana ibashe kutugeza hiri ijambo ryayo, Imana irifuza yuko dutekereza neza. Imana ifuza ko dutekereza neza ku rugendo rwacu, tukagira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Reka noneho ubwo tugeze ku musozo cy'ikigisho, ndarikira umuntu wese gutekereza neza, ndarikira umuntu wese gutekereza kuri aya mabwiriza agenga itegeko ryo guhunga, kugira ngo ubwo dusohoye mu bihe bikomeye cyane, ubwo nzi neza yuko Imana izajya yemera yuko abantu b'Imana ibafata akaboko bakava ahantu hamwe bakajya ahandi, kubw'umugambi wayo mwiza, tujye tuba abambasaderi beza b'Imana, tujye tugendera ku mabwiriza y'Imana. Niba Imana itugejeje ahantu runaka, tumenye neza amabwiriza agenga ubuhungiro. Ntabwo ari ugupfa gusohoka, ntabwo ari ugupfa kwinjira. Ibyo bintu byose ndetse n'ikintu cyose dukora n'intambwe yose dutera, Imana ikwiriye kuba iyiyoboye. Reka Uwiteka akomeze kudufasha kandi aduhe kwita kuri aya mabwiriza mu buryo bukwiriye, kugira ngo turusheho kumuhagarara mu gihe kibi gisa nk'iki. Uwiteka Imana ushobora kubitwumvisha. Nibyo nakwisabira kandi namwe mbibasabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge. Imana twongeye kugushima Uwiteka Mana yacu, izina ryawe nishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Tugushimiye yuko abanye natwe muri kino cyigisho, tugushimiye yuko udahema kutwigisha no kutugira inama. Turakwinginze cyane mu mwuka w'Imana aze akora n'imitima yacu, kandi atwumvishe intege nke twagiye tugira, atwumvishe intege nke turi kugira, maze twikubite imbere ye ibyo dushobora gukosora. Mu gihe Kristo akiri ku ntebe y'imbabazi, udutere umwete n'ubutwari tubashe kubikosora. Ngaho rero twiringiye kutwumvishe, ukomeze kutuyobora no kutwongerera imbaraga muri no rugendo, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.